ibyo bintu byo gusenyerwa byaba muri Kigali byaba n'ahandi donc ni ntago nabitandukanya n'ibindi bibera mu gihugu byo kwamburwa amasambu cyangwa se byo guhutazwa mu bundi buryo. Wenda mvuze muri rusange ngewe iyo ndebye ibibazo ahanini by'u Rwanda nkeka ko imizi yabyo ihera mu buryo duteye, mu buryo tubaho buri munsi, ku buryo rero dukeneye ahanini revolution yo guhindura imyumvire n'imitekerereze, noneho bikagira ingaruka ku buzima bwacu bwa buri munsi, kubera ko ndumva wenda abazi indimi z'amahanga bavuze kumfasha, ariko bavuga ko ubuzima bwiza ahanini ari bwo bubyara n'ibindi byinshi, na demokarasi burya iva ku buzima bwiza. Iyo umuntu agize imibereho myiza akenshi demokarasi nayo iraza n'ibindi biza bikurikiye, n'uburenganzira bw'abantu barabuharanira. Kongeye kubasuhuza mwese abadutega amatwi mu biganiro byacu bitandukanye ku biyaga bigari, cyane cyane ku Rwanda. Iki ni cya kiganiro cyanyu, ikiganiro uko mbyumva. Byumvute ikiganiro cya buri wa gatandatu mugezwaho kandi mutegurirwa kandi mukagezwaho na Tarcisse Semana afatanyije na Leaders Gasana, tugafatanya kandi na Andre Kazigaba. Muri aka kanya akaba agize ibibazo bya tekinike, mu kanya turaza gukoresha uko dushoboye tumuzane mu murongo nawe tuganira. Hanyuma noneho muri iki kiganiro cyo kuri wa gatandatu tariki ya 20 z'ukwezi kwa 12 2019 turaganira ku kibazo cy'imibereho y'abaturage. Babayeho bate hariya hirya aho tuvuka, hariya hirya aho bahinga bitunze igihugu, babayeho bate? Leta ibafasha mu biki cyangwa se bo bifasha gute? Muri iki kiganiro rero tukaba dufite umushyitsi, uwo mushyitsi akaba agiye kutwibwira, akaba yarifuje gutanga ibitekerezo bye kuko ibyo bintu bimukora ku mutima. Reka muri aka kanya hanyuma noneho adusuhuze abibwire. Umwanya ni wowe mushyitsi wacu muri iki kiganiro uko mbyumva ubyumvute. Murakoze cyane Tarcisse Semana, ndasuhuza abakurikiye iki kiganiro. Nanjye abandi umwe mu bantu bagikurikira cyane, kuba uyu munsi rero ngigizemo uruhare, ndumva binejeje cyane. Ndasuhuza kandi Gasana n'abandi bose bazatwumva muri iki kiganiro. Nitwa Pamphile, aba ndi umunyarwanda ukurikirana hafi cyane ubuzima bw'igihugu muri rusange, ibintu bijyanye n'iby'u Rwanda ndabikurikirana cyane. Nta yindi expertise mfite, ariko yes, numva nkurikirana kandi nkaba numva niteguye gutanga umusanzu wanjye mu biganiro nk'ibi ngibi. Murakoze. Urakoze rero Pamphile, ukaba ari umushyitsi wacu muri iki kiganiro uko mbyumva ubyumvute cyo ku itariki 20 z'ukwezi kwa 12 2019. Ariko uvuze yuko uri umunyarwanda Pamphile, ntabwo ari izina ry'ikinyarwanda, ni irya kizungu. Uri umunyarwanda, izina rya kinyarwanda ni irihe? Ubarizwa hehe? Uri Kigali, uri mu Kadahokwa, uri Ngarama, uri Nyabwishongezi, uri hehe? Nibyo koko, nuko nkoresheje izina bya bindi by'abazungu byatwanduje. Akenshi umuntu avuga first name bikaba birarangiye. Yes, ubundi nitwa Nkurunziza y'Ingenzi Pamphile, nkaba mba muri Australia, nkaba mu Rwanda. Navuga ko ndi umunyakibungo, ko niho nabaye igihe kinini, niho nakuriye, ariko abahomoka ku Kibuye. Yes. Umunyakibungo niho yakuriye, akaba ariko afite ibivumu bya sekuruza, akaba ari ku Kibuye naho turaza gusuhuza mu kanya abantu baho. Reka noneho muri iki kiganiro, kuko tugiye kuvuga ku buzima bw'abaturage, tugiye kuvuga kuri ubwo buzima bw'abo bantu wabanye nabo Kibungo, aho ngaho uvuka, ufite ibisekuru n'ibisekuruza aho ku Kibuye, aho natwe dufite isoko hariya mu Buganza, za Muhura, za Bugarura n'ahandi. Reka mbanze mbwira abadukurikiye muri iki kiganiro twifashishe Bene Rutabana,
hanyuma atubwira ati munsuhurize Mariya, munsuhurize Felicita, munsuhurize n'abandi bose, hanyuma noneho dutangire ikiganiro cyacu. N'abatindi babuganiriza amata mu bikarito, ikindi ntibezi bisabo mu busambo babuza kuramukanya, abakobwa ntibaboye imisambi, ubukwe bwaho ntibugire imisango, hahora imbeho nk'iy'agahinga, urukumbuzi rusa n'agahinda. Nasize byandaraye ndebera utamuriza mama, uti ntashya ry'ishangaza gusanga, suriza murera nyabusa, uti nkera ya nyarayibuka, mbirira na rudatsimburwa, uti tahe n'ubusaza basura. Tugarutse rero mu kiganiro cyacu inkuru nyamukuru, nkuko twagiye tubisezeranya abadukurikira kandi babidusabye inshuro nyinshi, ni ubuzima bw'abaturage. Ubuzima bw'abaturage rero, reka mbere yo kugira twinjire kuri ubwo buzima bw'abaturage, reka tubanze tubasuhuze kuko ni n'umuco mwiza. Gasana Didas, ngaho gira busuhuza uturere dutandukanye aho wabuzi, hanyuma noneho duhe na mwanya na nkuru nziza nawe asuhuza abantu, ntange nsuhuze abanjye hirya no hino, hanyuma dutangire ikiganiro tubabwire ngo tugiye kuvuga imibereho yanyu, imibereho yacu, imibereho y'igihugu. Gasana Didas. Urakoze cyane bwana Semana. Nanashimiye kandi nashuje umushyitsi wacu nkuru nziza. Ndasuhuza abanyarwanda bose aho bava bakagera, bari mu Rwanda, bari no hanze y'u Rwanda. Uturere twinshi sinatuvamo, abanyarwanda dufite abantu benshi banzi, nanjye tuziranye bose ndabashuje, nabo ntazi ariko abenegihugu bose ndabashuje, baba muri Kongo, muri Uganda, mu karere no ku isi yose. Ndumva tugiye umunsi tugira ikiganiro cyiza, twizere ko turi buganire ku mibereho yabo cyane cyane, ariko twaba dufite n'umushyitsi uvuga ko ari ibintu afitemo umuntu yabyita uburambe, cyangwa se afitemo aribwa bimukora ku mutima. Nubwo tugira ibiganiro byiza bwana Semana, murakoze cyane. Noneho rero uyu mwanya, mbere yuko twinjira mu kiganiro nyine kuza kuvuga kuri ubwo buzima, reka mpena nkuru nziza, Pamphile nkuru nziza, hanyuma nawe suhuza abantu hirya no hino wabuzi, uturere wabuzi, bifite icyo bikwibutsa mu buzima bwawe, mu mibereho yawe, muri ibyo ngibyo uvuga bikukora ku mutima. Umwanya ni wawe. Urakoze cyane, nubwo mu kanya nari maze kubasuhuza, ariko mbere yuko mbasuhuza nshaka kubwira Gasana ko ashobora kuba ndusha iyi expertise, andusha experience muri ibyo bintu. Ngewe ni umuntu ukurikirana gusa, gukurikirana nta bumenyi bundi buhambaye bifitemo, ariko ndakurikirana icyo cyo ndakizi, byabaye byinshi ndabimenya, ariko nta
kindi gihambaye. Rero ndasuhuza abantu bose kandi nanjye nagize amahirwe yo kugira inshuti nyinshi ahantu hatandukanye, sinazivuga ngo nzivemo cyangwa ngo mvuge uturere vuvemo, gusa muri rusange ndasuhuza abantu banzi, abantu bakurikirana ibi biganiro byanyu n'abandi bazabyumva kera, kuko tekinoloji igeze, ikiganiro gisigaye kiba kuwa gatandatu ariko kikamara imyaka 20 online, n'igihe cyose umuntu azacyumva. Nk'uko Gasana bivuze, ndakeka ko turi butange content nziza ku buryo umuntu no mu myaka 10 azajya agifata nka reference, akareba mu by'ukuri isura ngari y'ubuzima bw'umunyarwanda abayemo. Ubwo njyewe nivuga mvuga ubuzima bw'umunyarwanda mutoya nkanjye, ndi kuvuga mu bushobozi, mu myaka se, ikigero mbega muri rusange. N'ibyo rero ndakeka ko turi kugira ikiganiro cyiza, abambasuhuje bose kandi mukomere. Urakoze. Rero turareba muri rusange ubuzima bw'abanyarwanda, ubuzima bw'imiryango yacu, bw'abavandimwe bacu. Reka rero njyewe nabaye hirya no hino muri kiriya gihugu, mfitanye igihango n'abantu batandukanye, za Butare, za Gikongoro, za Gitarama, za Byumba, za Ruhengeri, za Gisenyi, za Kibungo, za Kigali, za Mutara, hose mfiteyo inshuti n'abavandimwe. Hari aho nabaye, hari aho nageze mu kazi. Reka mbanze nsuhuze mpere Butare rero ndasuhuza abanyabutare, ndasuhuza Muboni, nkasuhuza Gashari, nkasuhuza Mubumbano, Akadahokwa, Nyanza, Busoro, Nyakibanda nize filozofiya, hanyuma noneho nkasuhuza n'ab'inyumba, nkagenda nkakomeza noneho muri Butare nkasuhuza ba Mugombwa, Ibuye, Cyahinda, Nyanza, Karubanda, nkasuhuza ab'Imbazi na Save hariya kuba Mariste, nkasuhuza abitumbi Ruhande na Rwabuye, nkasuhuza n'ab'Ingoma, ndetse ntibagiwe nabo mu bisi byahuye kwa Nyagakecuru. Hanyuma noneho nkasuhuza nabo mu Ibereshi, mu Ntyazo, muri Ntyazo na Muyira, nkasuhuza ndetse nabo Gikongoro, Inyakizu, n'Abikansi. Hirya hose naho ntashoboye kuvuga, ntago navuga ngo mparondore, aho hose narahabaye kandi hamwe nariye n'ibijumba byabo, nanyweye ikigage cyaho cya Gishamvu aho ngaho Rwabuye hariya ku Karubanda. Ndabasuhuje mwese, ndababwiye ngo mbaguye mu nda. Reka noneho nkomeze urugendo n'Icyangugu, nabo mbasuhuze mbabwire ngo yambu. Hanyuma noneho bo n'abaturanyi b'Abashi, nanyweyeyo ikigage cyaho, nariyeyo flete. Ndasuhuza abantu bahariya kuri Jire Barasi hariya kwituze, nkasuhuza ab'Igihundwe, nkasuhuza ab'Ikamembe, Mibirizi, Mwezi, Bushenge, Nkaka hariya ku Nkombo hariya bavuga Amashi, nkasuhuza Bugarama, Rusizi ya mbere, Rusizi ya kabiri, na hariya kubabikira kuri Saint François hariya bita ku buzima bw'abaturage. Nkabasuhuza abo bose nkaba mbaguye mu nda. N'ab'Intendezi na Gisakura, abo bose ndabashuhuje, ndababwiye ngo naho nibagiwe ntago ari uguhibagirwa hariya za Gihundwe n'ahandi hose, ni Kamembe mu mujyi no hirya aho nashoboye kugera, cyangwa se abo twajyaga duhura tuvuye gusenga bakaza bakanyegera tukaganira. Ndabashuhuje ntago mbibagiwe. Nkomeze urugendo rwanjye rero, urugendo rwanjye nsuhuza Igitarama naho ni mu isanganiro ry'igihugu, nkasuhuza ab'Inyabikenke, mu Twiganya, bo Nyakabanda, ab'Ikibangu, nkasuhuza ab'Ikivumu, Ikeza, abo mu Kinini hariya Zambare, nkasuhuza abo ku Kamazuru hariya, nkasuhuza n'ab'Ikamonyi na Gatumba, ni hirya no hino n'ab'Ikeza, hose ndabashuje, ndababwiye ngo umunsi umwe nzaza tugwane mu nda, iminsi n'imitinda ariko bizashoboka. Nkakomeza urugendo rwanjye
ni rurerure ariko ntago tuza hose kuharangiza. Ruhengeri naho badashobora kumva yuko wenda twabibagiwe, ndasuhuza bariya za Runaba, abo twiganye za Runaba, nkasuhuza bamwe bu n'abapadiri, abandi n'abakateshiste, ndetse abandi n'abarimu mu mashuri yisumbuye ndetse n'ayabanza, bamwe ni n'abacuruzi ndimo kubabona hariya mu mujyi wa Ruhengeri bacuruza, abandi barimo kwigisha mu za university aho ngaho yo mu Ruhengeri, abandi mu mashuri yisumbuye ndetse n'abanza. Nkakomeza nkagenda ngo Runaba, Rwaza, Musasa, aho ngaho ni muri za Kigali na Shyorongi na Mugambazi ndetse na Tumba, muregeranye mwese mbasuje rimwe, n'ahandi hariya za Butaro, hariya kuri za Ntarwa hose ndabashoje. Arashyuha rero ntibagirwa wambeho, nkakomeza urugendo nkamanuka noneho nkajya mu kandi gace ka Kibungo rero nkasuhuza abantu b'Ikigarama ku cya Semakamba, nkasuhuza b'Igisaka cya Migongo, nkasuhuza b'izaza ab'imukarange Gishari, Rwamagana, Rukara, Gahini ku Kimodoka hariya, nkasuhuza Karubamba, Abiryamanyoni, Abimuzizi, Rw'imishinya na Rwinkwavu, mwese nkaba mbashuhuje n'ab'i Rwamagana nkabibagiwe birumvikana, n'ahandi ntarondoye za Gahini, hose ndabashuhuje. Nkakomeza urugendo rero nerekeza ku ivuko, nkaba nsuhuje ab'i Murambi wa Gashikazi, Murambi wa mbere, Murambi w'Ababito, nabo nkaba mbashuhuje. Nkasuhuza ab'Intete, ab'Ikiramuruza, ab'i Rwankuba, Rw'Imitereri, Rw'imishinya, aho ni mu baturanyi. Nkasuhuza ab'Intete, ab'Igakenya, ab'Ikiziguro, Bandatemwa, Bagorora, abo mu Bishenyi, abo ku Giti cy'inyoni hariya za Kiziguro, Ndatemwa, Gorora, Kinunga, abo bose ndabashuhuje, mbabwiye ngo mukomere itahe n'ubusa, yabyashobokaga nahita mbagwaho tugasangira cya kigagi na rwarwagwa na bya bijumba na cya gitoki cy'iwacu. Abo mu Mutara rero namwe hawuzi kamwa cyane, ndabashuhuje bariya abanyabwishongezi, ba Nyagatare, Karangazi, Mbamimuri, Abangarama, Abanyarubuye, Abarwagitima, Abamatimba, abo bose ndabashuhuje, ndababwiye ngo nimukomere kandi turabatekereza, namwe mujye mudutekereza. Nkakomeza nkagenda noneho nkagera ku gicumbi kivuko ryanjye, nkagera hari Bugarura ya Muhura, nkagera Imamfu, Bibare, Humure, Nyagasozi, nkagera hariya za Giti, Rwesero, Rutare, Muhura, Kinyami, Rebero, Ngarama, Muko, hariya hose Bazarugombe, abo bose ndabashuhuje, ndababwiye ngo yambi ndabashuhuje rero abo kwivuko, ariko ntibagirwa n'ahandi. Nkakomeza ngenda kandi nsuhuza n'ab'i Gisenyi, Rubavu, Ruhengeri, Rubengera, hariya ku Kibisabo hize inshuti zanjye zitabarika. Hanyuma nkasuhuza abo ku Kisaro, aho ni za Byumba, Bungwe, za Kaniga. Hanyuma noneho aho hose naho nibagiwe mumbabarire, mwese ndabashoje. Ntabwo igihugu cyose nakivuga kuko mpafite igisabo hose nahateye ibisabo byanjye ni byinshi, ntabwo nahavuga hose ngo mparangize. Reka noneho nse nkaho ncumbikiye cyangwa se mpiniye kuri Kigali, umutima w'u Rwanda, kapitali y'u Rwanda. Nshuhuje hariya kuri peyaje aho nabaye igihe kinini, nshuhuje abanyeshuri bazi twabanye hariya mu Rwampara kuri CSK aho najyaga kwigisha. Nsuhuje hariya mu Muhima aho ikinyamakuru cyacu Museso cyakoreraga. Mwese ndabashuhuje bo mu Nyakabanda, ba Rwampara, ba Nyamijosi ndabashuhuje. Nkagenda abo mu Kiyovu cy'abakene, icyozi cy'abakire, hariya Gikondo, Nyenyeri, hanyuma Semishese, Sainte Famille, mu Muhima bitaga kera Muhima w'Impyisi, ariko noneho ni Umuhima w'abantu.
Nyabugogo, Kabusunzu, stade Amahoro, stade y'Inyamirambo, mwese ndabashuhuje. Nyamata, Kicukiro, Remera, Kimironko cyacu, Gasyata, Shyorongi n'ahandi ndabashuhuje. Reka noneho rero mpinira ahangaha mbabwire ngo tugiye kuganira ku buzima bwanyu. Kuri ubwo buzima bwanyu rero nibwo tugiye kuganiraho, nibwo tugiye kureba mubayeho mute, byifashe gute, ibyanyu ko tugiye kubivuga tubibavugira, ese birabihagije? Namwe muzaduhe akanya, mudufatira akanya, mutubwira ati hari ibyo wenda wibagiwe cyangwa hari ibyo mwavuze bituzuye mutwuzuze. Reka muri aka kanya noneho rero dutangire ikiganiro cyacu mbabwira ngo karibu muri iki kiganiro ubuzima bw'abaturage, indorerwamo y'igihugu cyacu. Nasize byandaraye ndebe rutamuriza mama, uti ntashya ry'ishangaza gusanga, suriza murera nyabusa, uti nkera ya nyarayibuka, mbwirira na rudatsimburwa, uti tahe n'ubusaza basura. Sabo tutaragutasha surira natunga mama, utitahe n'ubusaza basura, suriza natonze mama, ndebera na rutsobe, mbirira ngarambe nasora, utitahe n'ubusaza basura. Uburingane ntibugikorerwa ingando, menshi madamu bisigaye mu magambo, ngaba abagabo mu isafuriya, ngaba abagore mu ibarabara, barakurana n'imbwa nk'abashoreye inyambo, barazihana bikavugirwa imisango, barakoshereza ingurube ingobyi. Ariko bana yanjye tumaje gusuhuza rero abantu hirya no hino, ariko bose ntago twabahetura amazina yo tuyavuze twarara mu nzira, kuko dufite inshuti nyinshi, dufite henshi twasabanye amazi, twasangiye agahiye na kabisi. None ubu twinjire rero mu kiganiro nyamukuru. Ikiganiro nyamukuru ni ubuzima rusange, indorerwamo y'ubuzima bw'abanyarwanda muri uyu mwaka w'ibihumbi 2019 turimo gusoza twegera, hasigaye iminsi mike cyane, tugenda twegera hasigaye iminsi 10 yonyine tujya mu mwaka w'ibihumbi 2020. Ibihumbi 2020 ni ya sabukuru ya FPR Inkotanyi, ngo
viziyo cyangwa se icyerekezo 2020 viziyo 2020. Reka rero mpereye ku mushyitsi wacu niwe wavuze ati rwose muzangenera umwanya uhagije mbabwire ibyo numva ibyo niboneye ndi mu Rwanda, n'ubu bintera kwibaza impamvu mutubwira politike yo mu kirere ariko ntimuvuge ku buzima bw'aho hantu aho hose twarondoye n'ahandi tutavuze. Ati kandi ari byo shingiro ry'iyo politike murimo kuvugaho, cyangwa se abatumirwa banyu muhamagara bose bavuga ati ubuzima buturuka aho ngaho, niho mwabanje kuvuga uko abantu babayeho. Reka nguhe rero Rugari Nkurunziza Pamphile, ngaho noneho uyu mwanya ni wawe. Ni iki cyatumye wumva rwose wadutera kamo wa mugani w'abarundi ukavuga uti ndashaka kuvuga kuri ubwo buzima bw'abaturage? Ibyo wumvishe wumva wifuza kuza kuvugaho cyangwa kutubwiraho, natwe tukaba twasesenguraho, twajya duhamagara n'abatumirwa bacu akaba ari byo bagarukaho cyane. Nibihe Pamphile Nkurunziza? Murakoze cyane Semana ku mwanya mumpaye. Mu by'ukuri ntago navuga ko ibintu mukora atari byiza, ariko naravugaga nti ese ko wamugani duta umwanya munini mu bintu bisa nk'amateka, ibintu byabaye mu myaka 20 ishize, 30, 40, 50, rimwe na rimwe bamwe bakagera kure, bakagera no kwa Rwabugiri, tuvuga ibisa nk'aho ari ibintu bitakiri ku gihe, bitavuze ko bidafite agaciro uruhande rumwe, ariko nkabona umwanya abantu baha ibijyanye n'ubuzima busanzwe bw'uyu munsi umuturage usanzwe abayemo, nkabona bidahagije. Ni muri urwo rwego rero nakubwiye nti nugira ikiganiro ukora uzamakanya wa mugani mbonereho umwanya reka mvuge ngo kukunenga nubwo ndi wawe mvuge nti umwanya duha ibintu ntago ari uko bidafite agaciro, ariko nanone tujye tuvanga dushyiremo n'icyo kintu cy'ubuzima busanzwe. Rero nkaba ahanini aricyo kintu cyatumye mvuga gutyo, kubera ko mbona ko ubuzima umuturage abamo ntago tubugarukaho cyane, ahubwo umwanya tuwuta muri actualité, akantu kabaye, itangazo ryasohotse, umuntu wagize ibintu nk'ibyo bikaba ari byo bisa nkaho bitwaye umwanya munini, ubundi ukajya ku mateka na bya bibazo byacu twisanganiye hagati y'abanyarwanda duterwa nanone n'aya mateka, tukivuguta muri ibyo iminsi 360 ntumenye uko ishize, ari ibyo twibereyemo. Ariko mu by'ukuri ubuzima bw'umuturage kuri njyewe nibwo mbona ahanini dukwiye kugira guha agaciro. Nko mu minota mikeya wenda mvuze muri rusange, njyewe iyo ndebye ibibazo ahanini by'u Rwanda, nkeka ko imizi yabyo ihera mu buryo duteye, mu buryo tubaho buri munsi, ku buryo rero dukeneye ahanini revolution yo guhindura imyumvire n'imitekerereze, noneho bikagira ingaruka ku buzima bwacu bwa buri munsi. Kubera ko ndumva wenda abazi indimi z'amahanga baribuze kumfasha, ariko bavuga ko ubuzima bwiza ahanini ari bwo bubyara n'ibindi byinshi, na demokarasi bugiva ku buzima bwiza. Iyo umuntu agize imibereho myiza, akenshi demokarasi nayo iraza, n'ibindi biza bikurikiye, n'uburenganzira bw'abantu barabuharanira. Ariko kuri ubu kubera ubuzima bubi, ahanini usanga abantu abarwanira ibintu bijyanye n'ibifu byabo n'imiryango yabo, bya bintu biciriritse by'aho ngaho bijyana n'umuntu ku giti cye. Rero iyo ndebye ubuzima bw'umuturage mu Rwanda muri rusange, nkunda kuvuga ko babangamiwe ariko ntibabizi, nta nubwo babibona. Ariho ngaruka kuri cya kintu mvuze hejuru cy'uko hari imyumvire dukwiye guhindura, kuko abantu baragiye bamenyera kubaho nabi, noneho babigira standard, bafata nk'ari ibintu bisanzwe, ku buryo ubaho nabi ariko wangize ukumva birasanzwe ntacyo bitwaye, urabimenyereye nyine, ukaba nk'aya nyamaswa yafashwe mu mutego ikawubyibuhiramo nyine, kumva ibintu
n'uburyohe. Rero muri rusange navuga ko ubuzima bwabo atari bwiza, ariko nanone byose ntabwo ari bibi. Wenda nabanza kubera ko ibyo mvuga ko ari byiza kenshi ni bikeya, ariko umuntu yavuga muri rusange ko hari ibintu byiza by'iterambere burya mu Rwanda. Turibanda ku Rwanda, hari by'iterambere mu Rwanda umuntu ashobora kubonesha amaso rwose. Ahanini mvuga iterambere ntabwo ndi bugeranye n'iki gihugu ndimo, ariko n'ibihugu duturanye turi mu gatebo kamwe, tubaho kimwe, cyangwa twagakwiye kuba turi ku rwego rumwe, nicyo nshaka kuvuga. Rero iyo urebye nk'ibihugu duturanye ushobora kuvuga ati u Rwanda rwateye imbere mu bijyanye na tekinoloji, kubera ko interineti yaho burya yihuta kurusha si nk'iyaha turi, ariko irihuta, accessible ku bantu benshi kuruta biriya bihugu bindi duturanye, ku buryo nk'abantu bo ku mipaka nk'uwa Kongo, uw'u Burundi, usanga bakoresha network zo mu Rwanda kubera ko ziri ku rwego navuga rwiza ugereranyije n'ibyo bihugu. Muri Tanzania ho ni nziza ariko irahenze nkurikije uko nabyumvishe, nabo hari ukuntu bavanga, ariko muri Uganda ntabwo mbizi cyane, wenda hari abandi babizi kurusha baza kutubwira. Iyo urebye nk'ibintu byo mu buzima busanzwe, muri secteur y'ubuzima, serivisi abantu babona kwa muganga, usibye wa muco wacu navuga wo kuba wenda umuntu yasuzugura umuntu cyangwa yatamwakira uko bikwiye, ariko hari indwara mu Rwanda zitakica abantu ugereranyije n'ibindi bihugu by'ibituranyi nibyo ndi kuvuga. Uraza wenda turaza kubigeraho hirya gatoya, nshaka kuvuga ku bintu bisa nkaho bibangamiye cyangwa bibangamira umuturage, ari byo bintu twakita nk'imihigo. Ni byiza uruhande rumwe, ariko hari ahantu bishyira umuntu kuri pression adakwiye kujyaho, wenda ndaza kukigarukaho. Ariko icyo nshaka kuvuga hano nuko hari indwara mu Rwanda rwose wavuga ngo urwego zivurwaho ni rwiza ugereranyije n'ibihugu biri mu gatebo kamwe n'u Rwanda. Ibihugu nka 25 bikennye ku isi ubona ari urwego rwiza utagereranya. Yes, bya bindi bisanzwe. Nimba umuntu arwara malaria, yes, ubundi ahandi bagakwiye kuba wenda batera imiti nko muri bihugu ntayibamo, kuko batera imiti ahantu hose. Ariko mu Rwanda nimba umuntu arwara malaria, umutabona ni mwiza kuruta umuti umuntu uri Burundi abona. Ibyo byo ndabizi neza kubera ko hari abantu twagiye tubana, navuga ngo bacuruza imiti forode bayikura mu Rwanda bayijyana muri Kongo, kubera ko umuti wo mu Rwanda hari ukuntu wari umeze neza. Sinzi uko bimeze, icyo nzi cyo ntikorerwa mu Rwanda, sinzi uko bayibona, ariko hari urwego yari iriho rwiza rurenze urw'imiti yo hirya. Abantu bari bagikoresha za kinini muri Kongo naza kandi zigira allergie ku mubiri w'umuntu. Mu Rwanda hari ibindi byaje byitwaga Quartem, byari byiza umwe iminsi 3 ukaba wakize. Ibintu nk'ibyo abagore. Reka tugende ingingo ku ngingo, wenda uraza kubinyuramo cyane, tugenda secteur par secteur, no kuvuga domaine par domaine, niba ari ubuzima, uburezi, ubuhinzi n'ubworozi, n'amajyambere yo muri rusange. Reka turi kuri ibyo by'ubuzima niho warugejeje. Reka nkubaze kuri ibyo by'ubuzima, wowe urimo kuvuga iby'imiti ko ari myiza, ivura neza ugereranyije n'ahandi. Ese ivura abanyarwanda barivuza ku buryo ubishima? Kuri njyewe access umunyarwanda afite ku bitaro ndayishima cyane, kuko nabayeho muri Tanzania gahe gato, si cyane, nabayeho mu bihugu bimwe duturanye gakeya biringaniye, ariko access umunyarwanda afite ku bintu, kuri serivisi z'ubuzima, by the way nanjye no kugira ku kindi cya mituwele biri muri ubwo buzima nyine. Yes, ahanini ikintu kibafasha mu bukene babaho, muri struggle bagira, ariko bura mituwele abantu muri PSD bazigurira agacupa rwose, batekereje ikintu cyiza, nubwo ari FPR yabishyize
ajya mu bikorwa yabishyize mu bikorwa yes ariko abantu batekereje uriya mushinga rwose wari umushinga mwiza mituweli ifasha abantu pe cyane n'ibintu rimwe na rimwe njya numva hari abantu babirwanya nkumva wenda hari ntibazi situation abanyarwanda babamo tubwire wowe biragaragara ko ushobora kuba uherutse cyangwa ufite n'amakuru wabibayemo cyane bose abanyarwanda bose bafite mituweli bafite n'ubushobozi bwo kuzijyamo ntabwo wavuga ko bose kubera ko ngewe navuyeyo mbanza igeze ku 3,000 n'uburyo wenda baka amafaranga abantu ntago ari uburyo bwiza bamwe barakubitwa abandi ntayo bafite ntago ari ibintu rwose byiza ariko hazamo ikibazo cy'imyumvire hakazamo n'ikibazo cy'ubushobozi ku ruhande rumwe aho ni mu buryo bwo kwakira amafaranga ntago ndi bubijyemo cyane kubera ko ntago mbishima nanjye uburyo bikorwa habe na gatoya ariko umuntu noneho wayitanze akaba yifite serivisi abona kwa muganga n'uburyo ajya kwivuzamo agiye atanarembye kubera ko abazi ko ntago ari busabwe amafaranga menshi noneho bigatuma na twa tuntu dutoya twa tuntu ushobora kurwara dusanzwe ujyayo wenda umuganga uragera gusuzugura yagufate nabi kuko uri umukene izangeso zacu z'abanyarwanda ya myumvire yacu yo gusuzugura umuntu ufite icyo urusha ariko wagiyeyo bikumariye iki se kuba wagiyeyo ariko ntuhabwe icyo usaba turimo kuvuga imibereho y'abanyarwanda n'abo ngabo babasuzugura n'abanyarwanda yes ariko message ahani no ikintu cy'ingenzi kiba kikujyanye kwa muganga no kwivuza nubwo ukeneye serivisi nziza ariko ukeneye kwivuza ntabwo ugeraho urwaye inzoka ngo baguhe imiti y'umutwe hoya ntabwo ari byo bashobora kukubwira nabi byandi by'umuntu usuzugura nyine utameze neza akaguca amazi kuko ukennye yego ariko ku mwisho w'umunsi ushobora kugenda ukirirwayo ariko ugatahana umuti muri make ntago umeze nk'umuntu utahiye aho sinzi bumva context ndi kubivugamo ni hari ibintu uvuga ngo kuba afite icyo kintu cyo nyine kimujyana kwa muganga kandi tutagiye na kure wenda twagiye no kuri ibyo byo kurwara indwara zisanzwe ngewe nahavuye mituweli itavuza indwara zose ariko ubu numvishe ko ivura ibintu byose babega ushobora kujyayo urwaye icyo ari cyo cyose ariko ikintu natangaho nk'urugero cyashimishaga ngewe ndiyo navugaga iki kintu ni cyiza umugore utwite ari bujye kwa muganga akishyura 150 kugira ngo abyare sibyo none akaba yarafashe mituweli 3,000 mbere yabaga kijya ku gise agahamagara ambulance ikazi kamukura ahari ikamujyana ku bitaro Kibungo agategereza akabyara wenda iminsi 3 mu bitaro agasohoka agataha akishyura amafaranga atageze ku 4,000 cyangwa 5,000 ubwo urimo kuvuga Ikibungo wabaye wakuriye niho wimanda cyane yes niho kwibanda cyane ibintu by'Ikibungo byo navuga ko mbizi ibintu by'ahantu mfite abantu banjye byabandi twavuganaga umunsi ku munsi tuganira byo numva mbizi ko n'ubu niko bigiteye ubu nyine bavuga ko byabaye byiza kurushaho kubera ko ubu ngubu isigaye ivura ibintu byose kuko ngewe ndi icyo gihe akenshi yavuraga izi ndwara zica abantu zari zimeze nk'ibyorezo icyo gihe nka malaria ukaba wenda n'umugore utwite ariko wakora nka accident wagerayo ntibigende neza ibintu nk'ibyo ngibyo mbega ukaba utakorerwa nka operation ufite ako ubu numvishe ko byose bikavaringa kuko yaranazamutse yabaye 2,000 icyo nacyo wenda turaza kukigarukaho ubushobozi bw'umuturage wabonaga ushobora kubona 2,000 akabitangira rimwe ntago ari buri wese icyo ni ikindi kintu ariko nibuke ko ari abantu bayafite badashaka kuyatanga kuko wenda yatanze kabiri yarangiza ntarware akavuga ati sinzongera kuyatanga ariko ngewe nabanye n'abantu bakoraga ibintu bya mituweli kera ariko bigitangira najyaga mbona ukuntu umuntu wasibye kuyatanga aza yinginga kugira ajyemo
kubera ko yamaze kubona ko arwaye kandi najya kwa muganga ari umuce menshi, bamubaza ati kuki utayatanze mbere kandi ubu ukaba yabonye, akakubwira ati nese ko natanze mbere si indwara tugugu niyo mpamvu nyazanye. Ariko kumva ni ya kibazo cy'imyumvire, icyo gihe yarakiri na make, icyo gihe mbana n'umuntu wabikoragamo yarakiri make cyari kiri igihumbi, ariko nyine gifasha ibyo bintu gusa malariya n'umugore utwite. Ariko uko bigenda byevuriwa bigenda bizame, kuko njyewe iyo mbonye nka use nuhina amagambo kugira ngo tuve kuri icyo kibazo tujye no mu zindi nzego z'ubuzima, hanyuma noneho twumve na Gasana Didas cyabitekereza. Yes, okay, ku rwego rw'ubuzima afite wenda nahereye ku bintu njyewe mvuga ko na presiya bimeze neza, sibyo? Ntago ari uko bimeze neza 100%. Ibyo ugaya ikindi nta ibyo gaya ndumva wenda nabyo turi bubigire kuko ni byinshi. Oya reka tugende secteur par secteur, no kuvuga domaine par domaine. Urashima yuko mu Rwanda hari service nziza, umuntu abona imiti imuvura ugeranyije no mu bindi bihugu bituranye, ukavuga ati nibyo bya mituweli ni ikintu cyo kwishimira cyane. Ariko se ibyo ugaya muri icyo cyiciro cy'ubuzima ni ikihe, ni ibihe? Icyiciro cy'ubuzima ahanini ntabwo wagita, iyo bigeze ku kugaya kanini ntabwo ntandukanya serivisi cyane muri rusange, kuko ibintu byose biza bizenguruka ku buyobozi, kuntu igihugu kiyobowe, kuntu services ukuntu polisi zijya z'ubuzima zijyaho, ku buryo ubona ko harimo ibintu nakwita nk'ibibazo bidasobanutse, ubuzima wenda abaganga babayemo, ibintu mbega ni ntago navuga ko ku buzima hanini ari ikintu nengaho cyonyine, ahubwo nenga muri rusange ibintu byinshi bijyanye n'uko ubuyobozi, uko abayobozi tutagiye kure, mwebwe kera mwiga ukuntu abantu bigaga ubuganga bafataga umwanya munini uhagije bakabyiga babihereye hasi. Ubu abantu bari kwiga ubuganga mbanza imyaka 3 gusa, ibiringira ngo ntago pratique ibihagije nk'iya kera, ku buryo ukeka ndi kuvuga ubuforomo, ntago ari ubuganga medicine, ubuforomo, ku buryo ubu ngubu hajemo n'ikindi kintu wenda nacyo turi buze kugeraho kijyanye n'ukuntu igihugu kiyobowe, usanga mu rwego rwo gukontorora abantu bagerageza kubabumbira mu kintu wakita nka koperative cyangwa ishyirahamwe, noneho iryo shyirahamwe rikaba ariryo rigushyiraho pression wowe nk'umuntu, ariko noneho kugira ugiyemo ukaba ufite ibyo usabwa bishobora kukugora. Ubu uriga ubuganga unakuriga ubuforomo, ariko ugasabwa kwemerwa na uriya muryango bashinze witwa ngo niba ari ishyirahamwe ry'abaforomo n'ababyazi, ibintu nk'ibyo kugira ujyemo ni ibintu bigoye, ntago ari umuntu ari wese. Ni nka wenda Gasana araza kubyumva, ni nka biriya byo mu mategeko umva kuba muri kabine, muri baro ibintu nk'ibyo. Yego wenda mu rwego rw'amategeko ni ngombwa, kubera ko hari andi mategeko ugomba kwiga kugira ujye kuri standard z'igihugu runaka, ariko none iyo ushyizeho amananiza kandi waragoye umuntu yiga yishyurira nta ntuza, yes ubona atari ibintu byiza. Ikindi ni uburyo bwo kwiga, amashuri yigisha ibintu by'ubuganga ni make pe, ku buryo n'ibikorwa remezo by'ubuganga ubona ari nibyo nakubwiye, iyo bigeze kukunenga, kuko nenga en general biragoye guhitamo serivisi imwe. Ibi ndi kuvuga nshaka kuza kwivuga mu yindi serivisi bigasa nkaho ndi kwisubiramo, niyo mpamvu wenda kunenga turaza kubigera ahubwo ngubwo. Reka twanzure tuve kuri icyo kibazo, noneho izindi secteur cyangwa se ibindi byiciro bireba ubuzima abaturage babayeho nuko bintu bikorwa. Ni izihe wifuje yuko abantu bajya bagarukaho cyane, ushaka kutubwira muri uyu mugoroba ngo tuzicukumbire tugarukeho? Yes, hari utuntu tubiri nari ntaravugaho cyane kuri ibi bintu nshima byonyine, ariko bikarangira. Wenda umuntu ashobora kureba nimba atari muri kamere y'umunyarwanda, si ukuvuga ngo ni ibintu wenda waha credit FPR ni iki, kuko ari byo ushobora gusanga ari ibintu biva kera uko abantu baremye cyangwa se uko minote twakuriyemo. Ariko nk'ikintu cya ruswa, nivuga ruswa si ukuvuga ko idahari, ariko
iyo ndebye ruswa nabonye Bugande, nabonye muri Afurika y'Epfo hano nabaye, nabonye muri Zambia, nabonye muri Tanzania, mu Rwanda ushatse wabakurira ingofero. Sinzi nimba ari umutima mwiza babikorana, I doubt, ariko ikintu cya ruswa mvuga ni yiciriritse, ntabwo ndi kuvuga yindi yo hejuru ya za biliyoni no gukora imihanda n'amashuri. Ndi kuvuga ya ruswa umupolisi wenda gufatira ku muhanda akakwaka amafaranga kubera ko wenda agufashe wihagarika ku muhanda cyangwa itara ryawe ridakora. Biriho, ariko urwego biriho ruri hasi cyane ugereranyije n'ibindi bihugu byo mu rwego rumwe n'u Rwanda. Kubera ko nkeka ko ari cya kintu cyo gutinyana hagati y'Abanyarwanda, kakubuzika kuneka. Hari itegeko rya ruswa rivuga ko wari uyitanze n'uyihawe bose bahanwa. Noneho hakabaho n'ikintu cyo kunekana kubera wenda akazi ukora, umuntu ashaka akazi kawe, umuntu ashobora kuko ari abantu benshi byagiye bibaha isomo, abantu bakirinda kwandavuzwa n'utuntu dutoya, ku buryo akenshi burya n'abanyamahanga bavuga Kagame neza, akenshi ni ibyo bintu baba bakora compare, kuko ibyo ni ibintu uhita ubona iyo ugiye ahantu ukabona abantu baratendeka mu modoka, umupolisi yaza yayihagarika, ugakora mu ishati ukamuha amadolari cyangwa amafaranga, ugakomeza ukagera imbere ugahora ukabona umuntu mbega mu muhanda urikora ibyo ashatse, ariko yahora n'umupolisi akamuha. Nkeka ko aba banyamahanga bamwe na bamwe ari ibyo bagenda bera, kuko nk'ibyo mu Rwanda ntibishoboka. Ntushobora kuvuga ngo uratendetse uragiye wizeye kuri bugeri iyo ujya batagufashe, kandi bagufata batari buguhane. Ngatubwira ikindi rero, turaza gusesengura turebe na ruswa urimo kuvuga, burya hari uburyo bwinshi bwa ruswa. Yes, ikindi kintu nkunda kuvuga cyane navuga ni umuntu utari mu bintu nk'ibi byacu, nge nawe na Gasana, umuntu utari muri situation ibi bintu duhoramo tuvuga tunenga, afite amahoro. Arishimye, afite amahoro y'umutima, kwishima no kugira amahoro. Iyo uvuze amahoro ni ibintu burya bidasobanutse cyane. Ni amahoro y'umutima, ni amahoro yo kuba aryama agasinzira kumva ntawe uri buze kumwica nijoro. Sobanura neza. Kugira ubyumve neza, usibye ibintu twumvishe ejo bundi wenda by'inyabimata n'ibiki, nkeka ko utarumva ibintu bisa nk'ibintu by'iterabwoba cyangwa ibintu byo kurasana ku manywa y'ihangu, barasa abantu randomly, mbega pari hazard. Umuntu upfa ni Twagirimana Boniface, umuntu upfa ni umuntu wo muri FDU, ni umuntu ushyigikiye Kayumba wabigaragaje. Abo bo rwose nta garanti nanjye nabaha yuko bari buramuke. Ariko niyo mpamvu naguhaye urugero, nabone umuntu uba mu bintu bitari nk'ibi, nge nawe na Gasana, umuturage usanzwe rubanda rwa Giseseka. Yes, nta kibazo afite kijyanye n'amahoro. Amahoro mvuga ni yayandi yuko ushobora kugenda saa 6 z'ijoro ntihagire umuntu ukubaza ngo urajya he, cyangwa wumve ufite ubwoba bw'uko reka ngwe ku rugero rw'akantu gato. I Nairobi cyangwa no muri South Africa ahantu agenda, ni imijyi udashobora kwitaba telefone. Hari ahantu ubu udashobora kwitaba telefone ngo ushyire ku gutwi ugende mu muhanda, sibyo? Ibyo rero ubu ngubu usibye Nyabugogo gusa kubera ibintu by'abamarine bihaba numvishe by'abantu bagenda, ariko ubundi muri rusange telefone yawe, njya nibuka mu Rwanda cyangwa n'Ikibungo, umuntu yabaga afite nka 3 miliyoni mwishashi ibonerana, nta n'umuntu azovuga ngo yanayibihisha. Ukaba ubizi ko ari amafaranga, ukaba uzi ko ayajyanye kuri banke, akagenda mu muhanda, akagera kuri banke, agakora ibirometero 1-2 n'amaguru, nta muntu umuriye n'urwara. Icyo kintu ugushatse kuvuga amahoro mu byerekeranye yuko nta criminalite, ni ukuvuga nta bwicanyi ubwo ngubwo
bwo guhutaza umuntu yigendera nka nijoro, umuntu ashobora kwinywera urwagwa rwe agataha igihe ashakiye kandi akagera iwe amahoro. Nibyo ngibyo ushatse kuvuga? Ako nashyizeho kondisiyo ivuga ngo ku muntu usanzwe, turimo kuvuga ubuzima busanzwe, bari abaturage bihingira ibishyimbo, bahinga ibijumba, baragira inka zabo. Nibyo ngibyo turimo kuvuga, ntabwo ari abanyapolitiki. Gusa nyine za kondisiyo umuntu agenda ashyiraho, nk'ubu ngubu ibyo tuvuga byo kugenda ntushobora kwambuka umupaka w'i Bugande, ibintu nk'ibyo. turavuga mu Rwanda, reka tuvuge mu Rwanda. Yes, nanjye ibyo nibyo ndi kuvuga, ibyo ngibyo. Wa muntu usanzwe utaba mu bintu nk'ibi byacu, mbega wikomera amashyi, nta kibazo kindi kijyanye n'akarengane yagirirwa n'undi muntu usanzwe nawe, ngo mbega avuge ko ari ibyo. Ariko se nkuru nziza Pamphile, ibyo bintu uvuga ubihagazeho, nibyo wumvise cyangwa nibyo utekereza? Ibi ni ibintu navuga ko ntekereza, nahagazeho, nabonye uko ngewe nta nubwo maze igihe kinini mvuye mu Rwanda mu by'ukuri. Wavuyeyo ryari niba atari ibanga? Ntabwo ari ibanga, ngewe navuye muri 2015. Nubwo ntavuyeyo neza, ndabizi ko wibuke wibutse kondisiyo navuze ni ku muntu utaba muri ibi bintu. Ibyo byumvikanye rwose n'abadukurikiye bakurikiye kino kiganiro. Ni ubuzima rusange bw'abaturage, tugahera kuri ba bandi bihingira ibishyimbo, ibijumba, bagurisha intoryi, inyanya. Hanyuma noneho niho nshaka kugaruka kugira ngo ibyo bintu mbwira, kuko ntago twemeranya, nuko mbyumva ute niko kiganiro cyacu nyine, ntago twemeranya kuri iyo ngingo, kuko mfite ibimenyetso bigaragara yuko hari abantu basohoka yagiye nko gupagasa cyangwa yagiye kwa ahantu yiririjeyo, ariko akaburirwa irengero, kandi akaburirwa irengero atari umunyapolitiki, atari umwarimu, atari umuntu batekereza ko ari muri politiki. Nkaguha n'urugendo ndetse na bamwe basanga bishe. Hari umuntu ndagira ngo nkubwire izina w'iwacu bambwiye hashize rwose, hashize umwaka, ubwo ni ukuvuga niyo wari ukivayo, byari mu gihe urimo kuvayo, witwa Sekavenge. Yaravuye ahantu bita Imuhura, kandi byari bitaragera ndetse na 5 z'ijoro. Abantu baramwishe, bayoberwa ibyo ari byo. Abantu batoraguye umurambo we, bamuciye ndetse n'umutwe, batoraguye umurambo we mu gitondo ahantu, barashakisha baza kumenya ko ari umuturanyi wacu witwa Sekavenge. Ibyo ni ibintu bigaragara. Mu Mutara hari umuntu w'inshuti wambwiye yuko hari ubungubu cyokora yarabonetse, umuntu yasohotse yigiriye kugura amata y'umwana yo guha abana bazajya ku ishuri, ntiyagaruka burirwa irengero. Barashakisha cyokora kubw'amahirwe, yagize amahirwe, hari abantu bagiye babijyamo hirya no hino, ntabwo nshatse no kubavuga, ndetse harimo n'abari mu mahanga. Nanjye ubwanjye harabona nyuzeho b'abayobozi muri ako gace, telefona ndabandikira nti ku muntu witwa gutya yabuze, kandi ari umuturage rwimbi, mwakoresha uko mushoboye. Yaje kuboneka hashize ukwezi. No mu tundi duce, ubwo ntabwo mvuze hariya hariya za Cyangugu nyine ho baravuga bati hegeranye n'abacengezi. Tushatse ingero nyinshi zishobora kuboneka. Ibyo bintu urumva wavuga ati hari umutekano koko kuri urwo rwego? Kuba byonyine ushobora kubara abo bantu muri miliyoni 10, simvuze ko bagakwiye kubura. Ariko naho mvuze aho ngaho, naho mvuze minye gatoya, kuko nakubwiye ahantu nzi hariya za Burera n'ahandi hose mfite inshuti. N'ubu ngubu ejo hari one telefone yambwira ati nabuze murumuna wanjye, ati kandi n'umuturage usanzwe, ati yaburiye irengero. Urumva ni incamake nkuhaye. Yes, wenda nitugera mu bintu byo kunenga, tubaza no kwifashisha abantu b'abahanga nka Didas, nzi ko asobanukiye ibintu bya criminology, kubera mu mategeko nzi ko babyiga.
nta hantu nta mushobora kuvuga ko ku isi hataba crime, sibyo, hataba crime, icyo ntigishoboka. Iki gihugu ndimo kiri mu bihugu bitekanye ku isi, kandi ntabwo nshobora kumara umunsi ntabonye umuntu wishwe, sibyo. ntago ntasomye hapfuye umuntu aha bibye ahantu bakoresheje imbunda whatever, yahuye n'abantu baramuniga se ibintu nk'ibyo cyangwa violence zo mu rugo zazindi z'umugabo n'umugore bagirana ibibazo bakagirana ibibazo. Ariko ntibibuza ko iki gihugu gishyirwa mu bihugu bikomeye ku isi kandi bidafite ibibazo mu bijyanye ni crime, ni ka izore niko nazita. Ntabwo ari ukuminimiza ibyabaye, sibyo, ariko impamvu mvuga amahoro, reka nguhe nk'urugero. Reba nk'ibyabaye i Burundi, ntitujye muri detaye z'icyabiteye cyangwa kubera ko ibyo ni ibindi biri deep. Ndashobora reba nka kawo yabaye i Burundi muri 2015, sibyo. Ukumva wenda nko kumutaga umunsi umwe gusa hapfuye abantu 10 barashwe, habaye imyigaragambyo n'uburenganzira bw'abantu, wenda nabyo turaza kubigeraho nyuma mu bijyanye n'uburenganzira bw'abantu badafite. Ariko wenda habaye ikintu ukabona ko leta ingufu yabikoreshejemo, cyangwa wa muntu waciye ruhinga nyuma agaprofita systeme ipfuye akikorera ibyo yikorera. Uburyo byagendaga ari bukumva nk'umunsi umwe abantu 20 barabuze, undi munsi abantu 30 bararashwe ku manywa y'ihangu, bikarangira bitazi ubarashe ukumva ngo umuntu warashwe. Mu Rwanda rero biri differ, kuko ngewe nakemeza ko nka 90% y'abantu babura mu Rwanda cyangwa 95% cyangwa barashwe rikuraswaho ni leta definitely, kubera ko kimwe mu bintu nzi neza nacyo wenda nawe ushobora kuba ukizi ko sibanga abanyarwanda hagati yacu turakizi, nta mbunda ziba mu baturage b'abanyarwanda burya. Umuntu ufite imbunda leta irayizi, kandi nuko nyine ari uwa leta. none abo ngabo rero bicwa ku buryo busanzwe, nk'uwo nakubwiraga Sekavenge, kugezana n'ubu ntago turamenya abamwishe. Nibyo mvuga, mu by'ukuri crime ishobora kuba iyo umuturanyi kubera ko hari ibibazo rafitanye n'undi muntu, sibyo, ariko ni gakeya. Ahanini ngewe mbishyira kuri leta kubera ko ngewe niyo nzi ko ishoboye gukora ayo mahano kuruta uko umuturage nyarucari wo hasi ajya muri ibyo. Gusa ntago bivuga ko muri miliyoni 10 na zingahe zituye abanyarwanda kuri ubu kuba tutumva kawo nk'izo twumva za Beni, kuba tutumva kawo nk'izo twumvishe mu Burundi. Natanze ingero zoroshye zaho ngaho, kuko i Bugande hapfa abantu, muri Tanzania hapfa abantu, ariko ni ibihugu navuga ko bifite umutekano mu by'ukuri, kubera ko nta kawo iraba ahantu nko ku murenge umwe ngo twumve ko habaye ikintu gikomeye. Cyangwa kuko sinzi igihe waviriye mu Rwanda, ariko nkurikije igihe umuseso wahagarikiye gukora ntago ari kera cyane, ntago ari ariko nimba bibuka nk'ibintu byabaga mu Rwanda muri 99, abantu basigaye babarasira hariya kuri besere bagiye kubikuza amafaranga, ukabona hasigaye ubwabujura bumeze nk'ubwo mu mafilime tuzi bw'ahangaha, ukabona abantu bateye banke. Ibyo nzi ko nimba warabaga i Kigali warabonaga, nanjye nayibonaga nubwo nari muto, ko naranabyumvishe. Kugeza nko mu 2005 na 2006 ibyo bintu byari bigishoboka, ukumva umuntu yarashwe mu muhanda. Ariko kuri ubu kuntu bisigaye bigenda, nimba warumvishe no mu makuru ejo bundi nko kuri VOA babivuga ukuntu barasha abantu 2 ahantu gutyo bangize bakabatwara. Ubu nuvuga ngo nicyo kikoreka kari leta ibikora, nuvuga ngo umuntu baramufata akaburirwa irengero, ntidusakuze cyangwa ntituvuge ko umuntu yagiye, bagapakira mu modoka bakagenda bakabika ahantu muri safe house, hashira amezi 2 nta muntu uvuga, bagaturitsa bakarasa. Cyangwa nyine nka bira byabaye kuri kuno mu Anselme wo kwa Victoire. Ntago bariya n'abantu n'ubundi navuga ngo bari muri spot, bari muri target n'ubundi nibareba. Soza kuri iyo ngingo duhe umwanya Gasana Didas, turebe n'izindi domaine. Ntago mvuga ko kayizore zidashobora kuboza umuntu ugirirwa nabi n'umugenzi we cyangwa na leta, ariko icyo nshaka
kuvuga mu bijyanye n'amahoro, amahoro navuze ni yayandi amahoro cyangwa umutekano, cyangwa reka nkoreshe umutekano, kuko amahoro wa mugani umuntu ashobora gukeka kayo mu mutima, wa mutekano usanzwe ku muntu usanzwe, nkeka ko pourcentage iri hejuru ya 80% ugereranyije n'ibindi bihugu bituranye. Uravuga uti ibyerekeranye n'umutekano, n'umutekano rero ntabwo ari amahoro, nabyo turaza kubisesengura. Noneho rero uretse se umutekano n'ubuzima, imibereho myiza y'abaturage naho ngaho uyibonera gusa, nta zindi sector cyangwa domaine wifuza yuko abantu basesengura bajyaho impaka bakareba uko ziteye? hari mu bintu bikeya nagerageje gushaka, mvuga ni ese ni iki kintu ushobora gushima mu buzima busanzwe bw'abanyarwanda, sibyo? Ntabwo nigeze ngera ku bintu byo kunenga hanini, kubera ko kunenga wavuze kuza kubikorera hamwe muri rusange, kuko hari ibigenda bigaruka, kubera ko akenshi mbishyira ku cyo nakwita nka system ipfuye cyangwa iri paralize, ku buryo n'uwo muntu, nibyo nenge kuvuga nk'izo ka utanze z'abo bantu bagenda bagirirwa nabi, usanga ari nk'umuntu ku giti cye wabikoze aregira rekonte n'undi muntu wenda bafitanye ikibazo, none ko systeme n'ubundi hari ukuntu iri paralize, ntihabashe kubaho investigation ziri fair, zidafite aho zibogamiye, ntihaboneke. Ndakubaza rero, rasa ku ngingo nta zindi. Yewe mu by'ukuri kuri icyo narangije ngewe cyo gushima, apana kuvuga gushima. Oya, nakubazaga ngewe ikibazo cyane ntabwo ari cyo gushima cyangwa kugaya. Ndakubaza nti wifuje ko tuvuga ku buzima bw'abanyagihugu, bw'abaturage, atari ibi bya politike yo mu kirere. Ubuzima bw'abanyagihugu bw'abaturage ushyira muri icyo kibazo cy'umutekano, hanyuma n'ikibazo cy'ubuzima gusa byo kwivuza? No. Ubuzima bw'igihugu buri mu bice bitandukanye. Nagira ngo dutungire agatoki naho tuze tuhagera. Yes, turaza kuvuga ku burezi, kuko bwo completely down, ntago tunemera uburezi. Turaza kuvuga ku bukungu, kubera ko umuntu akeneye kubaho. Numva bishobotse twaza kuvuga no ku bintu bijyanye na uburezi, ubukungu bitubwire wenda muri izo ndimi z'amahanga turebe ko dusemura. Nshaka ngo bya bintu muri rusange bitameze neza, kuko wenda ni ikintu kinini kijyanye n'uko imiyoborere, kubera ko umuntu abaho muri systeme imubesheje hite. Ese umuntu ubukene afite yabusohoka amate? Ese ibibazo afite, yes, ni ikintu nk'icyo ngicyo. Ubwo ushatse kuvuga imiyoborere n'ibikorwa remezo? Ibikorwa remezo, yes, muri rusange ubuzima busanzwe bwa bundi butari politiki. Reka rero noneho reka nyuma y'aka kanya rwose nguhaye gahagije kugira ngo noneho twinjire mu kiganiro nyacyo, udutungiye agatoki. Reka nkubaze mbere y'uko nk'ijambo Gasana Didas, nk'ubu ngubu wakugira nk'umuyobozi, ukavuga uti hari ikibazo gikomeye cy'abanyarwanda nshaka kugira ngo abe aricyo mu ikubitiro kibanza kuva mu nzira, wavuga ikihe? Okay, ikibazo kirakomeye cyane. Yes, kandi wa mugani wa Gasana niwe nigeze kumva bikubwira ati ubaza ibibazo bikomeye ubigambiriye ushaka kutugaragura. Oya, ntabwo ari kubagaragura n'ubuzima. Yes. nawe ndamubaza iki? Yes, en fait ngewe ku giti cyanjye, kubera ko nemera ko hari ibibazo dufite tutiteye, tutanatewe naho turi, naho tutanatewe n'abatuyoboye ubu ngubu, bikaba ari ibibazo bifite imizi wenda geographically aho nta kintu twabihinduraho. Yes, ibintu nk'ibyo ngibyo rero. Kubera ibyo akenshi nemera ko ubuzima bw'umuntu ahanini bujyana n'icyo yakoze kugira
ngo abeho neza. Rero nemera ko iyo umuntu avutse akennye, inzira imwe yonyine ishobora kumukura muri ubwo bukene ni ukugira umwuga akora. Umwuga rero uwukura ku ishuri. Ubwiye ngo ni nkore inkuru ngewe ukemura ikibazo, uvuze uti ndashaka ko abayobozi b'igihugu cy'u Rwanda bakemura ikibazo cya mbere gihangayikishije abantu ubu ngubu, abaturage babandi basanzwe, ati ubwo uravuze uti ni uburezi. Njye najya mu burezi rwose, kubera ko nibyo nabwiye ni tuva kuri iyi saha tuvugana njyewe niyo mpamvu wumve turaza kubigarukaho nta kibazo. Kuko nubatse ingingo yanjye iravuga iti hari ibibazo dufite tutiteye, ari byo birimo naho turi n'ubukene bw'igihugu muri rusange butatewe n'uko kiyobowe. Kugira ngo rero umuntu ave muri ibyo bintu nta yindi maji ibayemo, nta wundi muntu uhutaje, ntacyo sakuraze kubera ko wenda afite ibikingi n'iki, dore ko ubu ngubu nta n'ibikibaho kubera uko igihugu kigenda kiba gito ukurikije abagituye uko bangana. Nemera ko wize neza ukagira umwuga ushobora kuva muri ubwo buzima bubi. Ubwo rero kuri niyo mpamvu numva ngize inkuru nkora, ngize ikintu mparanira cyane ko gihindura cyakazamo revolution nziza, ni ukuvugurura uburezi bwubatse. Ibyo turabireba. Reka noneho rero njye kuri Gasana Didas. Gasana Didas urumva yuko uwe ubu ngubu avuga ati ngiye kubonana na Perezida wa Repubulika n'abaminisitiri n'abadepite, ikibazo cya mbere yababwira ati mukemura cyihutirwa kuri isaha ejo mu gitondo agiye avuga ati mukemura ikibazo cy'uburezi, nicyo kimuraje ishinga. We Gasana Didas, kuri iyi saha, kuri uyu munota turimo kuvuga, ibibazo ubona, ikibazo cyangwa bibiri ubona ugiye nko kubonana nka Paul Kagame cyangwa ukajya kubonana na Frank cyangwa n'abandi badepite, wavuga ati mukemure kino kibazo, ibindi tugende tubikemura gahoro gahoro. Ibibazo nka bibiri waheraho ni ibihe Gasana Didas watungira agatoki? Urakoze cyane Bwana Semana. Ariko mbere yuko nsubiza ikibazo cyawe nagira ngo maze ntange gato context gatoya. Yego. Ubundi iyo tuvuga imibereho myiza y'abaturage, tuvuga ibintu leta ikwiye gukorera abaturage. Ibyo bintu tuvuga ko leta ikwiye gukorera abaturage biva muri concept ya ntuza y'igihugu runaka n'abayoborwa bacyo n'abaturage bacyo. Donc biva muri concept ya contrat social. Donc abaturage, abayoborwa, hakaba hari ibintu ubuyobozi bagomba, ubwo buyobozi nabwo bukabikora kubera ko buba bukeneye mandate, buba bukeneye manda y'abaturage, butabikora abaturage bakavana ku buyobozi ya kontra bakayisesa. Icyo ni icya mbere. Rero iyo uhereye aho ngaho rero iyo utangiye kugira ngo urebe ikibazo cy'abaturage mu Rwanda, ikibazo cy'abaturage mu Rwanda, ugomba kuri iyo contrat social leta y'u Rwanda ifite n'abaturage. Ukabanza ukamenya niba abaturage mu by'ukuri barahaye manda leta iriho, ku buryo itubahirije ibyo bagezeho, itubahirije contrat social, abaturage bayikuraho, bayisezerera amasezerano bagiranye na leta. Ukuntu leta y'u Rwanda iteye rero, nta contrat social ifite n'abaturage, ari nayo mpamvu abaturage ntibashaka kwivana, ko ntabwo wambwira ko mu Rwanda abaturage bahaye Kagame manda ngo bayobore mu buryo buri donc ku bushake bwabo, bajyanye amasezerano na leta kugira ngo bayobore. Icyo nicyo aho ngaho ni zero. Nitumara kumva koko impamvu tuvuga gutyo, nitumara kumva ko ino contrat social idahari, nibwo turibona ibibazo bihari mu Rwanda. Byumubajije nibwo turi gusesengura neza impamvu dufite ibibazo dufite mu Rwanda ubu ngubu. Noneho nimara guca muri tozo gatoya, ndabanza nkubwire ko watangiye uvuga ko u Rwanda ko hasigaye umwaka umwe twizihiza isabukuru y'intuza, donc tukagera muri vision 2020. Ya vision 2020 leta ntabwo ari umwaka umwe kuko twayigezemo, ahubwo ubu hasigaye iminsi 10.
urumva turi hafi kugereyo twageze noneho rero iyo ubundi wavuga ko iriya viziyo 2020 ari nka template ari nka viziyo yose leta ya Kagame leta y'u Rwanda yahaye abaturage ibyo basezeranije amasezerano yabahaye ku buryo bagomba kubyitega itabishobora abaturage navugaga bagasinya amasezerano muri iyo viziyo 2020 mwibuka neza ko kugira ngo bavuga ko u Rwanda ruzaba rugeze muri middle income country so niba mubyibuka neza donc mu kintu cy'ubukungu kiri hagati donc niyo ntuza niyo base niyo fatiza remezo rya viziyo 2020 yuko u Rwanda ruzaba rugeze muri lower middle income economy. Icyo lower middle income economy bivuze donc bya bank mondiale bivuga ko kugira ngo igihugu runaka kigire mu rwego rwa lower middle income country ariko kigomba kuba gifite buri muturage w'iki gihugu agomba kuba afite amadolari hagati y'igihumbi na 26 kugeza ku 3,995. Donc ibyo ni ibipimo bya bank mondiale bya bank yose na kugira ngo igihugu kigere muri middle income status gifite amafaranga hagati y'igihumbi 26 kugeza ku 3,995. Nawe ibihugu byose rero ku isi bifite amafaranga aho umuturage wabyo afite amafaranga icyo bita per capita income buri muturage amafaranga aba afite iyo ari hasi y'amadolari 1,025. Icyo gihe bank mondiale bivuga ko icyo gihugu kiri hasi mu iterambere kiri muri icyo bita low income countries. Now kugira ngo rero mbere nk'uko event y'u Rwanda leta yaseranyije abanyarwanda ubu ngubu mu Rwanda buri muturage w'u Rwanda ubu ngubu per capita income ye ni amadolari 450. ni ukuvuga ngo ari hasi ni ukuvuga ngo navuga ko mu gihugu gifite aho umuturage ufite amadolari ari hasi y'igihumbi 26 aba ari muri low income country. Now ni ukuvuga ngo u Rwanda rero harabura iminsi 9 kugira ngo tugere muri viziyo 2020. Ni ukuvuga ngo u Rwanda umunyarwanda aracyafite amadolari 450 bivuze ko ya viziyo 2020 ayo madolari ko ari menshi gasana Didas umunyarwanda uhariya Karangazi arayafite uhariya Wantende arayafite. Icyo ni ikibazo kindi akiri ukwacyo. Byo ngibyo biterwa n'ukuntu bank mondiale ibara chef economic donc ukuntu babara per capita income. Per capita income icyo bivuze bivuze ngo ngiye kubivuga mu bintu byoroheje. Ngiye mfite amadolari 1,000 urumva wowe ufite amadolari 4,000 ibyo si 5 Nkurunziza afite amadolari 1,000 nawe 4 cyangwa se wenda afite 2 ibyo ngibyo yose hamwe ntabaye 7. Yego ngo 7 tuvuga ngo niba turi mu gihugu kibonamo ngewe nawe na Ntuza na Nkurunziza ngo ibyo amadolari 7,000 ubwo niyo gross national income y'igihugu cyose yacu twese hamwe. Iyo bagera kubara per capita income babara amafaranga yose igihugu yose donc umusaruro mbumbe w'igihugu sinzi n'uvuga mu Kinyarwanda byita umusaruro mbumbe w'igihugu bakawugabanya abaturage umubare w'abaturage w'icyo gihugu. Ibyo bivuze ko nitiyo kubara per capita income yacu twese ko turi batatu tuzavura 7,000 tubigabanye gatatu tubone 2,300 na ariko mu by'ukuri njye mfite 1,000 wowe ufite 4 urumva rero hano niyo mibare ipfira uvuga ngo rero per capita income ufata amafaranga ya Kagame yose afite ugashyiraho n'aya mama wawe n'aya Mporanyi no warangiza ukagabanya abaturage bose b'u Rwanda ukabitirira ndetse n'ibyo badafite. Twabyumvise ko muri iyo Ntuza icyo kigega cy'ubukungu bw'isi banki mondiale kibikora.
exactly nuko bimeze rero nawe nubwo rero ngo ubwo ruvuga rero ngo ya vision 2020 twavugaga ubwayo rya reme ryayo ryapfuye ntirishoboka icyo kiveho wenda impamvu nari bivuze nuko niwo tanyire kuri vision 2020 ari nka ryo kwitesezerano Kagame yaye abaturage rinaniranye nano tumurakaza gusoza yibaza muri politike eske abaturage bafite uburenganzira bwo gusesa amasezerano mwitire mu bitira ko bamuhaye oya ntabwo nta n'amasezerano bigeze bakorana noneho rero nihuse wenda dushobora kuvuga tuti mvuze gusa nk'utuntu dutoya tubiri umugenzi wanjye yavugaga nk'uza yavugaga ibintu by'ibyorezo by'ubuzima cyangwa se by'umutekano cyangwa se wenda ibyo biri bugire igihe cyabyo nagira ngo mbaze nibutse ko iyo ugiye kugira kureba imibereho y'abaturage abaturage ibyo bitwara abaturage ubirebera mu bushobozi leta ifite mu misoro abaturage bayihaye ndetse no gushakiramo amafaranga ndetse n'inkunga ikora mu mahanga mu izina ryacu amadeni ifata mu mahanga mu izina ryacu kuko niko tuba tuzayishyura mwibuke neza ko muri za 2009 amahanga yose Banki Mondiale FMI bakuriyeho amadeni yose u Rwanda rwari rufite muri yanuza muri ya gahunda ya heavily indebted poor countries donc ibihugu byafite amadeni menshi akomeye cyane bari basoneye kubera n'ibibazo u Rwanda rwari ruvuyemo icyo gihe nyuma y'intambara n'ubwicanye bwabaye mu Rwanda amahanga yahaye inkunga u Rwanda atagira ingano ku buryo ubu ngubu ku isi u Rwanda ni igihugu cya mbere ku isi mu kuba gifite donc icyo bita per capita aid bivuze ngo amafaranga ibihugu bigenera donc ibihugu mpuzamahanga imiryango mpuzamahanga bigenera abaturage b'igihugu bishingiye ku mubare w'abaturage bacyo donc bivuga ngo umunyarwanda ubona amafaranga menshi ava mu mahanga ku isi yose abantu mwitondere rero iyo tugiye kuba rero tuteye amafaranga imisoro dutanga n'amafaranga n'inkunga leta ihabwa cyangwa se amadeni leta ifata mu izina ryacu hanyuma ukambwira ngo ubu ngubu umuturage ajya kwivuza malariya akabona kowatemu niba ari kowatemu ukibagiza ko abana b'abanyarwanda batageze ku myaka 5 50% y'abana b'abanyarwanda batageze ku myaka 5 bagwingiye icyo ni ikibazo cy'ubuzima gikomeye cyane abana bazo ku Rwanda rw'ejo usanga bagwingiye ibyo ni leta by'u Rwanda byivugira ukibaza ko iyo uvuga ubuzima ukibaza ko 80% by'abanyarwanda y'abaturage b'u Rwanda niba abaturage b'u Rwanda bagera kuri 11 na 80% byabo ngo bagera kuri miliyoni 9 na ntibafite amazi ntibafite amazi asukuye donc ntabwo bafite access ku mazi meza urumva ukamenya ko ubu mu Rwanda iyo ugiye kubara ratio doctor to patient ratio donc gusubiza ukuntu mu bibara nk'ibivuga ngo umwarimu yigisha abanyeshuri bamwe ku ishuri niyo twita ratio y'umwarimu ku banyeshuri mu buvuzi rero ratio y'umuganga ku baturage umuganga umwe mu Rwanda donc afite responsibility ku barwayi 15,600 ni ukuvuga indenga babyita pourcentage ni ukuvuga mu kinyarwanda cyiza ntago nkibona neza ujanisha impuzandengo umwarimu yigisha abana bangahe mu ishuri umuganga avura abantu bangahe ku munsi nzi ko impuzandengo ari average ubundi mu cyongereza tubyita ratio donc naho tuvuga ngo wenda ngo umupolisi agomba kurinda abantu bangahe ni impuzandengo rero ijanisha aha okay urakoze kunyunganira so ubwo ntabwo bivuze byose nabijya mu bibazo ibirebye rero ukareba n'amafaranga bije y'u Rwanda
amafaranga ibona yaba imisoro yacu yaba zo mahanga ukabona no uburyo ikoresha bije yacu ikibageza n'ibibazo bino bibazo biri mu buvuzi ibibazo by'amahoro by'umutekano mugenzi wanjye avuga umutekano ntabwo amahoro ntabwo ushaka kugira amahoro waburahirega niho nshaka kugira ngo tuganishe rero tuve muri ya politike iyo mu kirere ujye uvuga Gasana Didas tuvuge bwa buzima bw'abantu b'ikibondo bahariya Bishenyi bahariya Mubumbano bahariya Inyanza n'ahandi icyo navuga urabona umutekano ushaka kugira umutekano waburaye ushaka kugira umutekano umwana wawe yagwingiye ushaka kugira umutekano mu gitondo utari bubone igikoma cy'umwana wawe ngo ajye ku ishuri ntushaka kugira ariko ntushaka no kugira umutekano rega udafite justice udafite ubutabera uvuga uti ndamatima wote najya mu cyuma Gasana Didas byose birumvikana ikindi kintu mugomba kwibagiza ntabwo ushaka gutandukanya umutekano cyangwa se gutandukanya amahoro na politiki kuko urabona ahantu hose bigomba kuvuga ngo ntushaka kugira umutekano ntushaka kugira amahoro udafite freedom udafite ubwisanzure ndakwereka impamvu sinzi niba muri mwari umuntu ujya muri zoo ni ahantu bamushyikirizwa ni ahantu babika inyamaswa ni ahantu bororera inyamaswa hanyuma abantu bakajya baza kuzisura kureba uko zibayeho izo abantu batazi batageze babona mu gifaransa bahita zoo aha uzi ko ziba zifungiranye rero barazigaburira neza abaganga bazisangayo urabizi ko abaganga bazisangayo iyo hari rwaye bakayivura bakazigaburira rwose ziba zibayeho neza pe ariko iyo uramutse uzifunguriye uruzitiro rwazo zose zirukanka zigasohoka ndashaka guha urwo rugero kukwereka ko niyo umuturage w'u Rwanda wavuga ngo kandi tuzi ko rezetrime abantu ni inyamaswa zisumbuye umutekano rero niyo wamuha umutekano ukamugaburira ukamuha ibyo kurya yanagaruka ukamuzana umuganga ariko utamuhaye freedom utamuhaye ubwisanzure utamuhaye uburenganzira ahabwa no kuba ari umuntu ugakina nk'umuntu ntabwo wambwira ngo afite umutekano gatoya so ngira ngo rero niba zakubwiye ibibazo ndashaka kukubaza cya kibazo cyanjye nk'ubu ngubu aho nongeye gusoza rero yego soreza rero ibibazo bibiri uramutse uhuye na Kagame wamubwira cyangwa ugiye kuyobora igihugu ikintu wakwitaho cya mbere ngewe icyo nakwitaho cya mbere nahera kuri espace politique espace économique pane espace politique kubera ko espace économique nayo igira ubwayo yibyera espace politique ngeranye ko espace économique donc uburenganzira bwo kujya mu bintu bibyara inyungu kuri buri muturage wese no ku muntu wese ubishoboye kugira ngo agire umusaruro yinjiza haba buri kwezi haba buri mwaka iyi espace économique nkayemerera buri muntu wese ubishatse uko bishatse ndetse nkanayiteza imbere uko nshoboye kose koko niho havamo gutera imbere niho iterambere riva niho havamo amafaranga yo kwishyura mituweli niho havamo amafaranga yo kwivuza niho havamo amafaranga ni nawe havamo n'iyo misoro kuko iyo umuturage yinjiza amafaranga niko imisoro mukuramo nka leta nkanyiza mukuramo nka leta nk'umuyobozi nayo yiyongera icyo ni icya mbere cya kabiri nashingira ireme ry'iterambere ry'u Rwanda ku kintu cyitwa uburezi uburezi ni ipfundo ko ntabwo ushaka gutera imbere ntabwo ushaka kugira medium income country udafite uburezi ibyo ni ibintu bibiri namuturejeho nduva y'ubuta bwana se Gasana Didas rero na Pamphile Nkurunziza
ibitekerezo byanyu cyo muhurijeho n'uburezi, ariko Gasana Didas akavuga ati wafungura amarembo mu byerekeranye n'ubwisanzure mu bukungu, ubwisanzure mu bikungu. Ariko ntago nsobanukiwe neza Gasana Didas yuvuze ubwisanzure mu bukungu, espace économique, ushatse kuvuga ukaba wajya gucuruza hari ukagaruka, ushatse kuba tuvuge nk'urugero, ndashaka no kuza kubigarukaho mu kanya kuko ni ikintu kibabaje cyane kuri njyewe. Nk'umutungo wawe tuvuge, turabigarukaho rwose mu kanya, ndashaka ko tubigarukaho. Hariya aho mvuka iwacu abantu baraje barakaba, abasirikare hafi ya bose batwara amasambu y'ababyeyi bacu, y'imiryango yacu. Hanyuma noneho ubu nibo bashyizemo amafamu, nibo bashyizemo ferme z'inka, sinzi ukuntu mu kinyarwanda ni ukuvuga ngo ahantu baragire inzuri z'inka zabo, ariko n'abasirikare, ibikingi by'inzuri z'inka zabo. Ndetse na Kagame arimo hariya kuri Muhazi, nawe niwe wa mbere watangiye kubyerekana, n'inka ze zicanirwa ahandi badacanye. Hose byarabaye. Ubu ngubu ni ikibazo gikomeye, nacyanditseho ndetse no mu museso ndibuka ko nabyanditseho, nagiye kubikora iwacu. N'ubu biracyarimo ibibazo bikomeye cyane, ndetse harimo n'amasambu y'iwacu batwaye, yo kwa sogokuru yanjye batwaye. Hanyuma noneho icyo kibazo ugishyira muri espace économique, ugishyira hehe. Hanyuma noneho tukaza kugera ku kindi kibazo, bari abantu basenyerwa, bari abantu b'i Kigali biyubakiye hirya no hino basenyerwa, nacyo ugishyira muri espace économique, ugishyira hehe Gasana Didas? Ndagira ngo sobanurira aho ngaho, ntago nasobanukiwe. Urakoze cyane. Espace économique urumva ni intuza ngari ikuba ibintu byinshi. Ariko iyo tuvuga économique uvuga uti donc kugira ngo abanyarwanda bashobore guparticipa muri ekonomi y'igihugu, kugira ngo participate muri ekonomi y'igihugu bisaba ibintu bine. Donc factors of production, donc factors of production niba mushubyibuka. Donc icya mbere gusaba ubutaka, land ni ubutaka, ni icya mbere. Icya kabiri ni labor, nukuvuga umurimo n'abakora imirimo, iyo ni labor. Icya gatatu capital, donc amafaranga yo kugira ngo ujye mu kintu ibishoro precise. Icya kane ni ikintu gita entrepreneurship, donc iyo tuvuga abantrepreneur, urumva mu Kinyarwanda nabyita, ariko umutima wo kugira ngo abantu bakoze wa mutima wo kugira ngo abantu bakore ni ba rwiyemezamirimo, niko ngo babihimbye mu Kinyarwanda, aba entrepreneur. Njye nabyita entrepreneuria mu Gifaransa, ariko byita rwiyemeza, kuko rwiyemeza mirimo ashobora kuba aho bihurira. Ariko ubundi ariko impamvu nkubwira ko ko bifite ahantu ko ari concept nini cyane. Ntabwo ushobora guhinga kugira ngo weze wibeshaho, unasagurira isoko, n'utwara ku isoko ubona amafaranga udafite ubutaka, impossible. Niyo mpamvu nkubwira rero ko espace économique cya mbere nakora ibyo ni byo gahunda y'ubutaka, politiki y'ubutaka ya FPR nabanza nkayishyira hasi, nkakora inshyashya. Nkasanya ubutaka ku buryo buri munyarwanda, nta munyarwanda ubishoboye ubu ubutaka, n'ubwo ubutaka ari butoya bwose, ariko ntagire abantu bikanyiza abandi. Ushatse kuvuga iki? Ushatse kuvuga noneho nahari ahanjye ukaza ukahatwara ukahaha Nkuru Nziza kugira ngo nawe agere aho abona? No, icyo mvuga niba arahawe warahawe na leta mu buryo oya, ntago nahahawe na leta, ahubwo ababyeyi banjye ni umurage gakondo. Nibyo navugaga. Ubwo ni ubutaka bwawe, ariko ndaguha urugero. Nk'urwo rugero ramaze kuduha mu kanya, aho abasirikare bakuru baje bakibasura Mutara hose, za Kibungo, za Ntuza, za Muhazi, mu Mutara, Muhazi, cyangwa se za Ntuza za Bigugu, iyo ngiyo za Gisenyi na he. Urumva abantu baragiye ubutaka barabikubira bose. Hanyuma nanone udafite ubutaka rero ntushobora no guhinga, urumva bizagora kubona kapitali.
noneho ariko noneho n'umuntu yiboneka kapitali ke akavuga ati reka noneho njye kujya muri sector informal sector bariya bazunguzayi birukana mu mijyi kugira ngo bashaka Kigali ari clean biriya n'ubwiyahuzi sector informal no kuvuga yuko ubufunzi iyo espace économique ubuyihonyoye exactly na hano nabo bihugu byateye imbere aba bantu barahari urumva usigira ngo nuko tutashaka imijyi isukuye so aba bantu barimo gusenyerwa rero uwo muntu uramusenye nabyo abiri muri espace économique we ko hari yanatuye none se numara kumwambura aho atuye hariya zanya rutarama bashaka gusenya cyangwa se hariya bamaze ibisi basenyera n'umwambura aho atuye azajya kuba mayibobo cyangwa se ajye mu cyaro ajye gusanga wenda mukuru we tutuye mu cyaro Nyakizu cyangwa se Nyamagabe hanyuma kandi hari Kigali yarafite wenda yakoraga yinjiza amafaranga cyangwa se yarafite intuza agatara k'imineke imbere y'inzu ye kabona ifu y'igikoma umwana akanywa igikoma agiye gushira mu gitondo ubwo ngo bagiye kuba uwandi naho uzo numva karamajwi yabo bavuga bamwe muri bo bavuga bati bavuze ngo baradukiza imyuzure ariko none hano bansha muri Kigali ngiye kwicwa n'inzara ati none niba ndikara ikazanyica usuru wabukoze iki mu by'ukuri ntacyo bukoze rero iyo concept yanuze ya espace économique irimo ibintu byinshi birimo ubutaka birimo kwemerera umunyarwanda no guhinga ishaka guhinga pana ya gahunda ya leta yo guforasa abantu guhinga ngo ibihingo byo bitanga niba ndandura bukungu ibintu nk'ibyo ngibyo guteka abantu ibyo bahinga uretse guteka umuntu ibyo ahinga ngo rye kumuzarira ingeme ntazi ukuntu bazitaho nta baveterinari bari kugira ngo bamwigishe uretse guforasa umunyarwanda mu mutara ngo niyorore inka z'izungu nari mu mutara ngewe one time izigomba bazizana ngo abaturage bose nk'abafite bazigurishe ngo barore inka z'izungu inka z'izungu barabazigurisha inka z'izungu ziraza ntizamaze na kabiri abenshi bari bafite ntizamaze na kabiri urumva so espace économique rero ni ikintu kinini cyane ariko kirimo ikintu cyose gihuye na production gihuye na economy gihuye n'uburyo wakwishyuza ifaranga mu mufuka wawe kandi ari naryo leta izagusoresha bwana Semana urakoze cyane ni ikibazo gikomeye rero ni ikibazo gikomeye kuri ibyo bintu turimo kuganira nyine ni ibibazo abaturage bahura nabyo urumva Gasana yahaguye amarembo aravuga ati ibyo ngibyo espace économique ariko ni nko kuvuga ngo ubwisanzure kugira ubwisanzure mu bukungu rero kugira ubwisanzure mu bukungu bisobanuye byinshi nkuko Gasana Didasi amaje kubicaho akarongo bisobanuye kuba ufite iyo gakondo yawe ufite umurage warazwe n'ababyeyi bawe no kuvuga le droit foncier la propriété no kuvuga ibyo bintu byose ubu bifiteho ububasha ubwo noneho bakaba bavuga bati ibivuyemo no kuvuga ibyo usaruyemo gira umusoro utanga ubu rero ntago ariko bimeze ahubwo babyatsa abaturage aho ngaho twarimo kuvuga mu mutara nta muntu ushobora korora inka uyoroye bamutegeka yuko atagomba mu gasambu ke atagomba kuyikandagizamo agomba kuyahirira mu kiraro no kuvuga mu mirimo yakoraga byose agabanyije bwa buryo bwo kuzana umusaruro kuko azajya kubanza kwahira ubwatsi bw'inka kandi ubundi yashoboraga kwishyira hari umwana akaba yiriho muri icyo gisambu kidahinze ariko ubu ngubu azajya ajya kuyahirira aho kugira ngo ajye guhingira urutoki aho kugira ngo ahinge ibijumba agire gute no kuvuga bimutwara igihe kinini numva yuko bamugabanyirije bwa buryo bwa production no kuvuga bwo kugira ngo nyine agire umusaruro kandi na leta nayo ikabihomberamo turaza kureba mu kanya impamvu inabikora hanyuma n'ahandi waba ushoboye no kubikora nkuko byagiye bigaragara za Ruhengeri za Cyangugu n'ahandi hose ukaba utajya guca ikigori mu murima wawe ibyo ngibyo nabyo muri iyo
ouverture d'espace économique byo bisobanuye iki mu kanya turaza kubigarukaho. Hanyuma Gasana Didas akavuga ati kugira ngo wenda ibyo bintu byose bikosorwe bigire gute, akabihurizaho na Pamphile akavuga ati hagomba n'abantu guhabwa ubumenyi, guhabwa inyigisho, no kuvuga inyigisho, ukaba ufite abo ba agronome, ufite abo ba veterineri, ufite abo barimu bigisha abantu, umuntu n'ibyo yasaruye akamenya uko abirya n'ibyo yizigamira. Ni naho ngaho twavuga ngo iyo espace économique yagirira igihugu akamaro na ba nyir'ubwite akamaro. Reka noneho rero tubanze duhe akanya, twatumaze akanya kanini cyane tuganira, reka tubanze tunyuzeho ako karirimbo ka Nyangezi Masabo, tugaruke kuri icyo kibazo cyane cyane cy'abo bantu, kuko turimo kuvuga ubuzima bw'abo bantu hirya no hino. Duhere kuri Kigali barimo kwimura abantu. Reka twumve Masabo ako karirimbo ke kavukire fata utwawe wimuke, nibyo barimo gukorera bariya abantu. Wavukiye ku Muhima usanga mutarabakire, muhinga mugatungwa n'isambu, muhinga mugatungwa n'isambu, mukavukire ese waraye wiriwe muvandimwe, harabanje haza imihanda, Caterpillar iratogota, isambira yishishimura, ihatatamura, amabarabara atandatu, bw'inzu yanyisigara inegetse ku Mugina, bw'inzu yanyisigara inegetse ku Mugina. Kavukire fata utwawe ga wimuke, abimukira baje bukeye bwaho basesekara bifite, babimukira barapima barabara barasinya, baguteza igikumwe mu gitondo kare mu ruturuturu, Caterpillar iragaruka igaragiwe n'amakamyo y'amabuye na sima, umucanga n'amatafari. Kavukire fata utwawe ga wimuke, gira bwangu abimukira baje, warahunze wibuge kiremera, umujyi ukawureba iyo kure, hakurya ku matara gucira amarenga, wowe ntubimenye, ntabwo byateye kabiri, Caterpillar iragaruka, bw'insinga z'amashanyarazi ziba zaje zikwihaniza, nguhegereye wapfa, mazi na telefoni ikunyura imbere, ubirebesha amaso, uraye uri bwongere kwimuka. Mukavukire genda kumva muvandimwe, ariko se nkugire nte, ariko se nkugire nte. Abifite bahita bafangura, bagafunga igipangu bakinjira, na titre de propriété, autorisation de bâtir, bitangirwa utazi utazagera.
gukikira amabarabara n'amategeko yagenga amajyambere ureba atakwitaho kavukire umukene zaba uwande dore nk'iryo shuri ryo hafi aho ko rigenda rirushaho gukosha umwana wawe mizero azigate azubaka he azarushinga te azabaho ate ukavukire isi yandishye yinica ntikize bakujugunyiye nabwo zahize aho magingwa ya uracyayibuka ukavukire nubwo ukiri kavukire urubyiruko ruvuka mu bimukira ngo kavukire bashya umujyi ukavukire numbaza umwanzuro w'ibyo bibazo nyamara kandi amategeko kurengera arahari uko atubahirizwa